ubwoba igishyika igitima kidiha ni byose kubakorera ubucuruzi bwabo mu gakiriro ka Gisozi mu mujyi wa Kigali ngo bitewe nabo bita abakomisiyoneri bakorana nabo bita ibisambo baza bitiriye inzego za leta ngo bakababaza ibijyanye n'ibicuruzwa bacuruza harimo no kubatera ubwoba bagamije kubacucura ngo utabahaye indonke akajyanwa kwa Kabuga ibyo bafata nko kurenganywa ndetse bakitse bavuga ko ibi byakagombye gucika yakihari kimaze igihe kirenga umwaka hafi n'igice nkubwira irinda ku bibiri haza abantu bitirira inzego za leta badafite ibyangombwa kandi imyenda bambaye ni fomo bakaza bashaka amafaranga ku ruhande ngo yaruswa ibi ngingo byaguriwe he hari ibyangombwa ntitubibereke twaba ati muri Rwanda Revenue turabikwereka nimba utari umuyobozi ntacyo tukwereka twabe bima twabimo n'amafaranga bikarangira batujyanye muri gereza cyane cyane kwa Kabuga bakugezayo ugashaka kumwavuga kuburanira ugatsinda ni bya bintu byawe wenda bakabiguheza bimwe na bimwe ariko ukamaraho kwezi ajya bavuga ati ngo utazicya gutwara ngaragukereza umara ukwezi muri gereza nta kintu uzira niyo kintu kitubabaza cyane wanaza ahangaha nta kintu bagufasha bameze nk'abakomisiyoneri ariko nabwo batazwi nta muntu bazi urabaza umuntu mwiza ati suriya muntu uramuzi ntabwo muzi ukibaza ahantu wabihera ukajya kubona ukabona bazanye imodoka bameze nk'amayobo kabisa bambaye ibintu utanamenye banasana nabi cyane n'ubu ngubu nimugoroba bahari umunsi iri joro bari bahari bahavuye saa yine z'ijoro tukibaza ikintu baje gutwarira abantu kiratuyobera cyane none bamaze kwambika abantu bageze kuri babiri amapingu habaye nk'umwe wabyaye tubateje umutwe barabarekura baragenda amapingu barayabambura cyane tubabaje byarangiye bajyanye umuntu umwe ubu ngubu ari muri gereza tutazi natwe tuvugana ubuntu rya Gisozi ngo ntihari ni abantu nyine wenda baba ba muri kino kibuga babashonje nyine batanga abantu nyine babakire bababeshyira ngo baguze imari wenda nk'umubosi ari yifite nka dovi ari gucuruza bakajyana ibintu yaguze bakaba baramutanze bakaza kubafata bikarangira nyine wenda nta gihamya bababonanye bakabarekura nyine ariko ntago nyine ibyo bintu ntago biba ari sawa nta makarita y'akazi tubona nyine ushobora kuza ukabona nyine ni nk'umusore usanzwe gutya kuko biratubangamiye nk'abacuruzi numva kuba ubona umuntu aje yigize uwa Rwanda Revenue ubwoba rero harimo abantu baba badasobanukiwe nyine uburenganzira bwabo nyine ugasanga wagize ubwoba bwo kuba yaharanira uburenganzira bwe agatinya nyine kuko ko muri iki gihe abantu bigize abayobozi ni benshi rero icyo kintu navugaga cyacika ni ukutwereka ibyangombwa umuntu akazerekana koko ko icyo kintu agikora numba ari wa Rwanda Revenue ni wa Rwanda Revenue ere kuza insoresore yose imeze ukuntu ngo rugakorera Rwanda Revenue rero kuko abantu benshi twifitiye ubwoba ukahita utinya akaguhabya urumva ibyo ni byo dushaka ko bicika bamwe mu bacuruzi ubona ko bakomeye ndetse banafite ibicuruzwa birinze kugira icyo bavugana natwe kubera ko iyo babonye kamera bo ubwabo bahita bubika umutwe bakazunguza urutoki bavuga ko ntacyo bashaka gutangaza bigaragare ko bamaze kubabika mu bwoba bukomeye turashaka kuvugiza rwose tujye tubazwa ibyangombwa n'abayobozi nyirizina bafite ibyangombwa byabo Rwanda Revenue turayemera ariko abantu nk'abo ngabo ntabwo dukeneye pe dukwiye mu by'ukuri kuba nk'abo bantu baza koko bitirira icyo batari cyo bagacika ko impamvu ashobora kuza yitirira icyo atari cyo ugasanga wa mugani abangamiye rubanda nyamwinshi icyiza ahubwo haza abo bayobozi abo babishinzwe akaba aribo bacisha ibintu mu mucyo bikagenda neza bigaca mu mucyo ariko umuntu uza yitirira icyo atari cyo ntabwo numva mwadufasha abantu nk'uwo akajya bihanirwa kwitirira icyo utari cyo ushaka kuza mbega niho gutera ubwoba ntabwo ari byiza ahubwo icyiza wakwaza uri ushinzwe akazi ukora ukaba ukazi atari wa wundi uza witira icyo atari cyo ugasanga kandi bibangamiye rubanda nyamwinshi yaba abaturage yaba n'abacuruzi muri rusange icyifuzo cyacu twasaba ko haza abantu bemewe tukajya tubabona koko ko ari abakozi ba Rwanda Revenue bafite ibyangombwa yakubaza ati iki kintu koko fagitire akakwereka ibyangombwa nawe ukabona uko umusobanurira ibyatumye tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo wungirije mu ijwi rye avuga ko aba bashobora kuba ari n'abacengezi asaba ko abakorera muri aka gakiriro bakagombye kuzafata amafoto yabo bakayishyikiriza inzego bityo aba bantu bakarwanywa ubu twamyonze ko atari n'abacengezi abo bantu nibagaruka bazishyira hamwe bababohe nibamara kubaboha badutelefone tugere tuhabasange tumenye abaribo nabwo badufotorere umwe mbese nabo babura ukuntu babigenza kuko abo ni abajura uretse kuki nabo twakwereka ari inyenga rwose abateka umutwe abo ni abajura gusa bamfotorere
no tubwire ribi mushakisha otherwise niba ari abantu ba Rwanda Revenue Authority ibabereke amakarita yawo. Abacuruzi basaba ko ubuyobozi bwa kagombye kubegera ndetse n'inzego z'umutekano mu rwego rwo guhashya ababita ibisambo bashize amanga. BTN TV mu gakiriro ka Gisozi mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Aba baturage bavuga ko amasinga y'amashanyarazi aca hejuru y'inzu zabo, nyamara ngo bahora basaba ko bahabwa umuriro rimwe na rimwe bakabwirwa ko bazawuhabwa. Ubu bakora ibirometero bajya gushaka umuriro wa telefone, ndetse n'abashaka guhuza ubugari bagakora ibirometero birenga bitanu. Uretse ibyo, bamwe ngo baracyazunguza ibishirira ndetse n'ikibingo mu gihe cy'ijoro. Nta muriro tugira, tuzunguza ibishirira mu nzu, nta kintu tugira namba. Icyo kibazo natwe nicyo turi kwibaza. Baraje aba rege yaraje ishaka inzira hano, isanga hano nta nzira ihari, isubira yidusaba gukora umuhanda uhagije ngo bazatuzanire transfer. Hanyuma turawukora turarangiza ntabwo bagarutse. Turabaza bakavuga ngo bazaza, baza no kudusura ariko bakavuga ngo bazaza ariko twarahibuye. Ubumenge barabizi ko tutagira umuriro, kandi ko imodoka ya rege yaje igasanga hano hafunze, bakadutegeka kuhafungura, turahafungura turarangiza tubibwira umurenge kugeza ubu nta gisubizo turi kubona. Ntaho ni ukwikorera tukajya gushakisha ahantu hari imiriro, tukamanuka ahantu hitwa Gataba, mudugudu wa Gataba, tukajya ku mubuga cyangwa tukarara ubusa kubera kubura uko tubigenza. None se nayishesha hehe ko nta ugisekura, ko nta masekuru tugira, twabigenza gute? Agasonde zose ubwo ni ugushakisha iyo umuriro tugafata urugendo rw'umunsi wose tukajya igishyita ku mujyi tukajyayo. Ubwo nuko tubayeho nabi cyane. Turi mu mwijima, turi mu icuraburindi, turazamuka nyine tukajya iriya ruguru twaheba, telefone zikamara gatatu zarazimye utaduhamagara ngo twitabe. Hari nk'ahano mu mudugudu wa Kagano, ikibazo dufite twebwe bazanye umuriro uduce hejuru n'ahano masinga manini, dutegereza ko bazaduha amasinga matoya natwe ngo tube twacana. Turategereza turaheba, umuriro waturenzeho ujya mu mudugudu wa Gataba, twe nta muriro twigeze tubona. Iyo tubajije baratubwira ngo babirimo, ariko twarategereje twararambiwe. Niyo bacanye wapi ubundi wazana icyuma gisi cyangwa kibe cyakora, nta n'ikindi cyakora usibye wenda kuba kogora. Nta muriro bisanzwe, nk'aho nta muriro uhari. Ikintu twabuze ni umuriro, umuriro waraje udutambukaho, amasinga akanyura hejuru yacu. Icyifuzo cyabo ni uko bahabwa umuriro w'amashanyarazi, bakaruhuka imvune zo guterera imisozi, ndetse bakava mu icuraburindi barimo bakabona urumuri. Turifuza gusa n'abandi tugacana umuriro, tukabahabona, tukagira ibikorwa by'iterambere. Hara ni ubuvugizi, tubwira ba mudugudu wapi na Gitifu arabizi, nabyo twamubwira ati reka ngo babirimo. Imyaka itanu kubishize rero, ubwo turi gusaba ubuvugizi. Nkatwe b'abaturage nta muriro tugira. Nko mu mudugudu wa Kagano abantu bafite umuriro ni abantu batarenze batanu. Mu mudugudu wa Kabuga nta muntu n'umwe ufite umuriro, kubera ko banze ko bawufatira no ku ipoto. None mwatukorera ubuvugizi nk'ababyeyi, mukatwohereza umuriro natwe tukawubona. Umuyobozi w'akarere ka Karongi Mukarutesi Vestine avuga ko habaye ikibazo cy'insinga, cyakora ngo bafite gahunda yo gucanira batarabona umuriro w'amashanyarazi. Rwose hari gahunda yo gukwirakwiza amashanyarazi mu karere kimwe n'ahandi hose, ariko muri ino minsi tumaze iminsi dufite ikibazo. Ntabwo ari ikibazo cyo mu karere kacu gusa, harabaye ikibazo cy'amasinga yo kugira ngo bakonekte umuriro. Rero ahantu hose niba baba babonye amapoto, hari ikibanza akagira n'igikurikira. Kuko niba yenda mutambuka no ku uyu muhanda ukivuberte, mubona yuko hirya no hino hari gushyirwa amapoto. Ariko ntituribuze kuvuga ngo kucyahaye ahageze ahandi ntagere, ubwo abayageze ahangaha ahandi hari hashyirwa amapoto kugira ngo naho ibikorwa bikomeze. Kuko ntabwo ari ibintu bikorwa icyarimwe ngo uvuge ngo gufikisa amapoto bihita umuntu yurizaho itara, ahubwo hari ibyo babanza, hari imirimo y'ibanze n'uburyo bigenda bikurikirana. Rero icyo kibazo cy'insinga nikiramuka kirangiye, bazabona ko nabo amashanyarazi azabageraho. Muri aka karere ka Karongi hubatswe imiyoboro y'amashanyarazi,
kugira ngo abaturage bave mu kizima, aho kuri ubu bagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi bagera kuri 65%, hakiyongeraho abakoresha imirasire y'izuba. Akimana Ernest, BTN TV, i Karongi.